ubwo se waba urimo kwisenyera audience ya nuza ya yitangazamakuru yitangazamakuru muri rusange kandi ni ari ryo ukeneye kumva kuri kuvuga nabi wenda uwo sabe sabe narebo narebye muri commentaires zawe nyinshi zivuga sabe benshi baragaruka bavuga ati sabe rwose sabe ni umugome Nago. Kandi yakwitira ko niba waramwanikira inshure nye umukene wa service runaka. Naravuze nti message ndazifite. No kuba buriya nujya no kwima umuntu ikintu ujye banze nabimubwira bro. Mbaye nanasaba ikiganiro. Agarewe nagisaba. Kandi yanakikwimye nubundi. Nubundi yarakinyemye. Irene none wowe mwajyaga mukurana ibiganiro. Mbaye nanagisaba. Najya kugisaba ubona gisabaga nubundi. Nabo amaze kumudaramika. Na kumudarapa ni ibiki ko nabandi bose bakudarapa bro. Kuna bo baba yarakudarabye. Ikintu cyo kihari wewe anakubwira ati wenda waramvuze ibi nibi ariko namubwira nti ibintu navuze narakubeshye. Ugatumbwira ati nyuma yuko mvuze sinshaka kuzongera gukorana nawe. Iryo shaza urabizi ribaho. Bara abahungu bagira ni shaza. None singe cyo navuze sishaza. Niba unduse noneho. Erekana ko nashaza ririmo. Umunyamakuru nabonye umwana mwiza nababashije kujyayo ni Manibu. Undi wa kabiri kuri njyewe ni uburyo mbibonamo si kumwe bwe mubibonamo mufite ukuntu namwe mubona abandi banyu kimwe nk'uko nabagiye bandika ngo sabe kuki ubundi ubitona ngo sabe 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 muri commentaires zawe ngiye nabibonye nabibonye cyose nagari njye wakabaye ukigira yakabaye ari sabe ukigira hako hari abantu ngo batajya bakorwa ngo batabwumva abo ni bande abo ni ibisitati sabo ngo abo ni za Sofia ziri ku muhanda batajya bakorwaho ninde sudakorwa aha utagomba kuvuga nayo mu showbiz inde iwo ninde wo kutavugwa nabi kugira ngo ikintu cyeye kimenyekane kuvugwa nabi nibyo kuvugwa nabi nibyo kuvugwa nabi iyo muvuze ngo iyo muvuze ngo ibintu bitari byiza ngo yabirangiye ngo ubuzima bwe waburangiye ntabwo ubuzima bw'umuntu bushingiye kuri uwo muntu aka kanya nturi gukora itangazamakuru utari koze wapfa Yes, reka nangire mbifurize kazi ndetse mbabwire ngo mukomeze mu gugwe neza aho muri mudukurikiranye muri benshi mbonera kugira ngo nsuze abantu bari mu Rwanda aho twe dukorera nsuze abantu bari mu bihugu bitandukanye cyangwa se bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda mbabwira ngo mukomeze namwe mu gugwe neza muhahe muronge ndetse nyamunika mukomeze musenge cyane kubera ko nacyo twagira cyangwa se nacyo twaba turiho uyu munsi tutabashije kuba dusenga cyane kugira ngo Imana ikomeze uduhe umugisha cyangwa se Imana ikomeze idufungurire inzira zitandukanye reka nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda nabo badukurikiye umunsi ku munsi ndetse bahora batubwira ati nyamuneka ibiganiro bijyanye turabikunda cyane cyane ko mwamutubwira ati komenteri cyangwa se ibyo tuba tubabwira namwe murabikurikiza ndetse mugakomeza kuduha n'inyunganizi mu byo dukora aka kanya mureba kuri screen zacu za televiziyo murabonaho umuhungu musangwemo umunsi yambaye rinete z'umukara agasatsi ko rwose yaraka akita ordinaire akitse ko ordinaire na agasatsi k'abanyeshuri yambaye agashati keza rwose k'ikigoma patino meze gute turashima imana musaza iminsi myinshi dorukana kera shabro twerukana gakera dorukana kera kabisa kiri muri projet itarahomba ariko wajye ubivuga neza oya haruko ntago barangiye abantu bose mvuga ko projet ahombye ari nubwo umuntu bagira impamvu runaka ubu minsi ishize ari nigeze ngeze guhagarika projet ngiye kora ko nari naratembereye hanze y'igihugu abantu bakagira ngo we ngo nuko projet yahombye ariko mu byukuri nyine ubuzima ni muzenguruka bicamo yarwo bicamo hari nubwo byanga ikintu cyo kiriho nuko niyo ahombye urabimenya ukaniga kubyakira byanacamo kanabyakira ariko hari nubwo we wifata undi murongo ugakomeza hari igihe byo byagezeho nyine njye mba nigira mu zindi gahunda ariko nza no kongera ndagaruka ariko na projet twagiye tuzikora nyinshi zigahomba pe nyinshi mana naye ndi urugero rwiza rw'umuntu ugiye gukora projet nyinshi zikamombera nazishoyemo amafaranga kugeraho kaniheba mana kiheba kabisa
ukanazisubika ugafata izindi projet rashya ukavuga ngo iyi projet nayize nabi ako projet yashya ukavuga ngo nayize nabi ariko wa shira mu nyurabwenge ukabona wayize neza ukibuza ikintu cyatumye projet shya ariko buryo bajya bavuga abahanga sinzi abantu bizintu bya bya economics bajya bavuga yuko buryo ngo tugendera ku mafuti tuba twarakoze kugera ngo uzasucceeding amafuti aguhisomo rituma wiga gukora ibintu neza ku buryo bishobora kugufasha kuba wagera ku kintu cyatari buriya makosa cyangwa no gufailinga sometimes bikwigisha kuba successful kubera ko iteka gukora ibintu bikaraninga uranirara ukagira ngo hari ikindi kintu arushije abantu buriya ni nk'uwabona nk'umwana waravutse wabi ibintu byaraciyemo bimeze neza nta kintu kimwe babuze agira ngo nuko ari umwana w'agaciro kurusha abandi haba harabayemo n'umugisha hakabamo no gukora cyane kw'ababyeyi hakabamo no guhirwa nabyo bibaho ariko ntibikuraho ko n'umwana wagize ababyeyi wenda ntakure mu buzima bumeze neza ni nayo famiye twakuriyemo natwe ubwacu bikuraho ko hari n'ukuntu ufite ibitekerezo byagutse ariko wenda biba bibura inzira runaka zo kugira ngo ugere ku kintu nawe umva wagera utu ukabishema ryawe ndetse n'iry'umuryango uranemera yuko gukena singezo kandi no gukena nawe bitabera yego urani ni forme nyine buri wese aba yarayambaye ushobora gucamo cyangwa bikanga ahubwo iyo ukize ubyitwaramo gute igihe wageze muri cya gihe cy'uko wari ufite amafaranga uryoshye wayitwaye moto ujya yirukanwa wavuye hari igihe ucana wari warabigizemo uruhare ukaba byibura basi wagize umugisha wo gutunga amafaranga wenda akaza kugenda ariko urana amafaranga nayo nabonye ameze nka accident rwo bikubita ngo pa ukayoberwa nyine ntagira uratunga amafaranga ukayoberwa ahantu agiye ukabona arashize nta kintu uguze nta mushinga wakoze nta gikoresho runaka waguze ukabona tuwo amafaranga arashize ariko bajya bavuga yuko ngo kenshi mu mafaranga ngo aba yaraje n'ubundi nyine kuko ni nyine amafaranga ari nk'umushyitsi bavuga ngo amafaranga ni umushyitsi n'undi uko aje ni kagenda sinzi wena ntago ndatunga amafaranga ku buryo mvugane amafaranga natunze kubona naba ntayafite hari ikintu nyine nsazwe no kubona naravuze ni natunze amafaranga nza kuyabura nambeshye ubwo nanye mfite amatsiko yenda yo kuzatunga amafaranga yaba menshi nkavuga ntareka amafaranga njye naje wena nayakoresheje nabe nza kuyabura kora ko hari n'umuntu kubwira ngo muri za bibiri nari mfite amafaranga ibyo bintu sinzi niba utabyumva ati nari nyafite nari mfite amafaranga ariko sinamenye ahantu agiye ati yazimye nk'amashara ariko umuntu ari nubwo umureba ukabona afite n'ubwenge ariko ukibaza ngo kuba ubwenge abufite kuki yabuze aya mafaranga buriya ubuzima ducamo bunaduha n'amasomo ku buryo uvuga ngo wa mugani ibintu byabaye kuri uyu nanjye byambaho burasinde umuntu wihenura yego uriya muntu niba yarageze ku kigero cyiza akanagera ku kigero cyiza nanone cyo gusubira hasi ubwo sinakite niba ari na cyiza uwo mwambaro yambaye nawe wawambara kabisa kandi nawe wakubera ubwo ni vice versa cyane buriya byakubera nawe yego bimeze nyine tu yitwa Shema Patino nka cano ye asanga gukoreraho icyo nakwita ngo ni sinema ariko nshaka kugira ngo noneho tuvuge uyu munsi wenda ku bintu biri trend ntabwo turaza kuvuga yenda cyane cyane ku buzima bwawe kwa ko hari ibigano byinshi wagiye ukora mbere y'uko nakorera hano aho ushaka kugira ngo turebe nkawe cyangwa kugira ngo umbwire gacyo muri Samari wenda iyo mu myaka yawe nibura nk'itatu cyangwa sine kugira kano kanya byari bimeze bite mu myaka sinema nyimazemo imyaka ine iri kwinjira mu myaka itanu mu myaka ine Patino yari umuntu usanzwe nk'abandi bana bose ukiri kwishakisha ubwo ndavuga mu 2019 ubwo ngubwo yego ari nabwo wenda twagize n'amahirwe ibintu bikaza gufata muri covid ubwo muri covid Patino yari umuntu umeze neza uryoshye uri gukora content zimeze neza ziri gukurikiranwa ubwo bitwara umwaka umwe ibiri itatu ndumva byarasa nkaho bisa nkaho bihagaze muri 2022 gutyo irimo irarangira twanzura yuko tuvuye mu rwenya ariko warifashe urabyanzura uravuga ati ngiye Patino ndasezeye njyewe narifashe ntawe ugezamo intangarizi naravuze ntereka urwenya mbe nduhagaritse kubera ko buri wese agira impamvu ze runaka
Nanjye mfite impamvu zanjye bwite zatumye mvugana reka mbe mbiretse urwenya nararukoze kandi uwakoze rwa rwenya n'ubu ngubu yarugarukamo ushidikanya ubushobozi nagaragajemo hariya uburenganzira bwe nanone kuko ntago ajya kubwira umuntu ngo ndashoboye wenda atabibona buromano gukurikirana nabo bafite isura bakubonamo n'uburyo bagufata ndavuga nti naribi kuwo wabifata uburyo bishaka n'iki nza kubifata kuva ubwo ndabihagarika kuva 2022 kurangira gutyo iri kurangira ubwo 2023 dutangira na proje nshyashya zo gutangira kubaka ibintu bishya muri sinema nyine dutangira tuve muri bantu babatangira duve muri ya sura ya y'urwenya babone ko nona sinema muri rusange twayikora sinzi impamvu nyine wenda bafashe comedy nkaho zitari sinema ntago nzi wenda kategori babibaramo kubera ko abanyarwanda niko batavuga ngo filime ntago ari ibintu byangu umenyereye urwenya urwenya nkibuza ni indirimbo urwenya ni umuvugo ubu basetsa sinyine ntago nzi impamvu yabyo ndavuga nti wenda reka wenda bivuge nkuko babivuga mbe mvuye wenda mu rwenya njye muri sinema muri filime zisanzwe kubera ko na mbere yuko njye mu rwenya njyewe inzozi zanjye zari kuzakora filime sinema zari kuzakora filime ariko mbona sinema bitewe nyine n'imbogamizi nagiye mpura nazo nuko ntawe ugufasha ntawe ucengera nyine bigoranye udafite n'amaboko yazagufasha kugira ahantu ugera ndavuga nti reka nce mu rwenya aba ari ikiraro kizanyobora muri sinema kandi byaranakoze ndanabishimira Imana amen cyane nuko byagenze pati nshaka kugira ngo uyu munsi ngendere ku bitekerezo cyangwa se komanteri zagiye zivugwa nyuma y'uko utangaje ibyo bintu ku giti cyawe kandi n'umwanzuro wafashe mpamya neza kutahubutse aho bamwe batangiye bavuga ati se pati no ko twakundaga izo komedi akora niko babivuga wa mugani wawe akaba bihagaritse kandi ari ibintu twamukundiraga ari ibintu twamumenyeyeho uyu munsi yishingikirije iki cyo cyari ikibazo cya mbere icya kabiri bavugaga ati se pati no kuba uyu munsi ahagaritse gukora komedi ushaka gusanga ari umudiaspora mugiye mu matwi kugira ngo ibi bintu abyamaganire kure ndetse wenda yamwijije ibintu nakavuga ati ngiye guhita mwambusa mujyane hanze wenda ashaka kuba ari n'umugore icyo nacyo ni ikintu cyagarutse ko kandi nabyo ibyo bitekerezo wagiye ubyakira banza usubize kuri ati pati n'umugore amubwiye ati ngewe rero utavuye muri zino komite ntabwo uzaguri serious ubwa mbere numvishije ikibazo nanjye gitangaje kubera ko ntago ndi mu bantu basenye n'abagize kuko bavuga yuko abantu bakina komedi ngo ntago bari serie niko abatabizi nyine niko babifata yego ariko abantu batuzi bazi ko abantu b'abanyarwenya bari serie cyane kurusha n'abandi bantu urwenya Oni gutekereza ko nungu mugore yansezeranyije ibintu runaka. Eh, vuga ati rwose patero mwambutse. Afiye muri bino bintu by'uburu. Yana nubwo nziranye na diaspora benshi. Kuko wa diaspora dusho ko tuziranye ni nka batatu. Ugo mu wa diaspora tuziranye hari umwe witwa Dat Vine cyangwa Prince twakinanaga muri Nyakso. Ugiye hanze. Hari mu ndi muhungu umwe twigenye muri secondaire. Nundi mu system. Yego. Inshuti zanjye. Nundi tuziranye na mbere abajyanama muri rusange ubu ni inshuti zanjye nyine ku buryo zabikubwira zitanabikubwira ubwo nyine mise mbihuza n'ukuntu uvuze ngo ngo umugore yarambwiye ngo va muri ibi ngibi ngo ni iki n'iki bigaragaza ubwenseri ngo biri kugaragaza yuko nyine ngo uri hasi ngo ufite ukuntu ngo ibintu bidacamo ngo kandi bavuga ko komedi zitaguteza imbere umuntu w'umugabo ngo uzubake ntago we mbizi we ku giti cye afite ukuntu abibona kuko buriya nanone njye igitekerezo cy'umuntu ndacyubaha ntikinakuraho ko uburyo abonamo ibintu ari uburyo bwe nanjye mfite uburyo mbonamo ibintu byanjye urikumva icyo ni kimwe ni kimwe ngewe ntago mvuga ngo nari mfite abajyanama runaka bakwensisite ibintu abajyanama b'aba diaspora bagushishikariza gukora ibi njyewe numvaga ku giti cyanjye aricyo gihe kubera ko mbo hari harimo n'imvune mpura nazo kubera ko nta kintu kimwe udakora ngo kikuvune n'ubundi uko byagenda kose akazi kose ukora n'ubundi urya wirishya kuwe nkabona ni nyinshi ndigusabwa n'ubufasha bwinshi nanone ndigusaba
investment nyinshi nafite hano ndi bukure ndavuga nti ubwo nabyo byari muri bimenda byari fite nka 20% kugira ngo nikumfisha ko ari percentage nini reka mpense nkaho mbiretse then nononje muri cinema harimo naho izo ngufu ugomba kuzikoresha ariko mu byukuri none nari ngiye mu kintu nashaka kuzajyamo yego ndavuga ni nk'ubu ngubu ntago wajya kwiga muri kaminuza utarize secondaire bisa kujya gukurikiza za steps zose ndavuga ni ntacyo nicyo gihe cyari kigeze comedy zaramfashije kandi kuba nabanzihagaritse bemeze nkaho ntago buzivuye mu Burundi ubufashe break ongera ngo byakongireho n'urwego rw'abantu runaka eh nanone hara kuko nka public ngiye nka nk'ijana ku ijana mfite niyo mu rwenya bikanongera na n'uburyo bwo kumva ko wazamura imikorere ariko nuko comedy zigera kure ariko abantu bazifata nk'utuntu turaho nange nari umufana ariko cyane eh kumva ngo reba twatuntu impano ngo n'uza kano basohoye kandi ngo turi gushaka ko mufata ngo utwo tuntu uzano uzikina ari marakora ni kintu kiri big nyine tuzambira ngo dore babantu bakora aka kantu twatumwe umuntu ukora cyakintu utwo tuntu turi kuvuga turi hano mu buryo bwo kuba tugera kure ariko mu buryo bw'icyubahiro wumva wowe si no kuvuga ngo ni icyubahiro kinini nyine mu buryo bwo kumva ko ibintu byakabaye bikugeza aha ngaha umuntu murahura kubona ko we ari kugufata nk'aho uri munsi yego kandi mu by'ukuri wakoze ibyo ugomba gukora kuko tuba tubikora bikangombwa ko twisuzuguza yo tukwerekana icyo dushaka kwerekana none ukore ko twakoze twisuzuguje bo uri kutureba ukanadusuzugurira icyo kandi twebwe mu byukuri ntagaricyo turi kubaka turi gukora ibyo bintu bisuzuguritse kugira ngo tugaragare nk'abantu bakora ibintu bikaze niba urimo urabidusuzuguriramo amagana n'uburenganzira bwawe reka dukore ibintu bikaze kugira ngo kuko ubone ko dukaze bibikiraro kiri butugeze muri bya bintu ubwo ni muri rwa rwego nk'uko twafashe umyaka n'imyaka twubaka urugo rwenya turi no mu kubaka iyo cinema industry n'ubundi muri rusange ariko muri movie nono urwo rugendo tukiri kurwana narwo nyine turi gutangira haze rurebye dufite babantu ariko babantu ntabwo barumva ko ibyo bintu twabikora kandi twumva ko ibyo bintu ari byo twakora cyane kurusha ibyo twakoze nk'umuntu we ku giti cye ugukurikirana ntabwo yapfa kubyumva kureko na adatekereza nkawe ariko yero umuntu ugukunda kandi unagukurikirana agira akabibona yego icyo kibazo kije mbere yuko ndaza kuvuga icyo nashaka kukubaza nyine cyanyine nyirizina urasa kuntega ahubwo mbere yuko iyutangaza yuko ugiye guhagarika ibyo gukina sinicyo ibyo gukina comedy wabanje kwifata uri kwa murinda habura uvuga ati nge none bitewe n'urwego rwa comedy nshaka gukora cyangwa se ibikorwa nshaka gukora irimo kunsaba amafaranga menshi n'ibikoresho biri kuri standard runaka yego ati ro munyemere kuko niba munkunda niryo jambo wavuze ati kuko niba munkura kandi muri abafana nyumukunda ibikorwa byanjye bizagaragarira mu bikorwa mwe bw'ubwanyu muzankurira nk'abafana kandi bakunda ibikorwa byanjye cyane icyo genda byibuka wagarutse ufite nishaza uravuga ati ngiye bitewe n'ibihumbi mwamaye cyako bitarenga 200 ntago byageragamo ati kintu nakoze nka timu yanjye nuko umwe namuguriye fanta uri mugurira fanta ati amafaranga yarangiriyeho ati subwo kano kanya niba nafite ibikoresho kandi mukeneye ibintu biri kuri standard imuhora mumbwira ngo nkore ibi bintu ibi nibikaye ubwo nafite ubushobozi nzakora iki ubanza rishaza ryatangiriye ese koko wabonaga audience cyangwa se public ufite muri ako kanya yari kwishingira ibibazo ufite kugira ngo uzagaruke ukore ntago audience yakemura ibibazo byawe ehe cyo ni cyambere ariko ntago nanone inyobe yuko audience hari bamwe yagiye akemura ibibazo byabo yego cyane cyane guko sino kuvuga ngo nukubikemura nukubafasha nabo bifasha yego kubera ko gukora quality ntoya y'ikintu nuko ari bwo bushobozi bufite kuko udafite ubushobozi buhambaye utakora ikintu cyahatari noneho njye kuba wanenga we ku giti cyawe ngo ndi gukora ibintu biri hasi nanone utagira icyo mfasha kugira ngo ibintu ushaka nzamura urwego rwabyo yego umeze nk'uri gukora ubusa icyo nge nashakaga nimaze kwakira komantari nyinshi z'abantu nyine bavuga ngo ushobora kuba wakora ikintu cya danje ariko
muri ko gukora ikintu cya danje twebwe tukatwibwiza ukuri kubwo bushobozi tutabufite bwoko atari ko tudafite ubushobozi bwo gukora ikintu cya danje ahubwo mu buryo bwo kwandika no gutegura ahubwo mu buryo buri financial tudafite bwo gukora cyakintu ahubwo twese tunaniwe gukora video turi mu ma V8 yego suko tutakinira mu mahoteli cyane cyane ko location zawe zabaga ari ahantu mu cyaro cyangwa se ahantu atakeneye bije n'umva umuntu ari gushaka none ngukore mu bintu bya atari biri bugusabe ko iyo nzura ikodesha koresha abakobwa beze umukobwa mwiza araguhenda yego muratangira gukoresha amatara araguhenda gukoresha amakamera ari ku yindi standard nabyo bihenze kandi ukabona bije yawe iracyari yayindi ongera ngo na kamera nziza ijyana na rya atari nibyo navugaga nyine ibikoresho biri ku rwego rwiza iyo kamera nziza ijyanye n'itara ibyana na location nziza n'abakinnyi beza basa neza bite makeup badashonje rwose hembwe neza cyo no kucyumva ibyo byose ni bije niba ukoreshaga bije y'ibihumbi ijana kugira ngo utegure ikintu kimwe birahita biba 500 rwose cyo cyane kucyumva kandi ya audience ikeneye ibyo bintu kandi audience ikeneye icyo kintu ariko iyo source of income nayihari iracyari yayindi wakoreshaga mbere ugikinira muri bya bindi biraho ngaho bari kubadashaka ni muri urwo rwego twanavuga gati turebe abo bantu birirwa batubwira ibi nibi nibi badufasha iki abagize icyo bakora baragikoze twarana bashimye nuko nubundi stil ubufasha ndabwabaye bukeya turavuga tuti nta kundi reka dukomeze turwana ariko uko byagenda kose bizakunda umunsi umwe kwera ko nanjye ndimo abantu bizera ko kuvuga ngo aka kanya amagani ndamutse nkoze ikintu kigata kigerayo ntago nazabona ikindi kintu mbwira abantu mbabwire nti nahuye n'izimvu n'izi ngizi hari impamvu yabyo ikintu cyo kirimo no kudacika intege dukora ibi nibi in case ibintu byabaho byo nyine turi mwise bro turi mwise hari nubwo ukora ukarinda upfa n'ubundi bitarakunda yego ariko nyine nago ndi byo myizere kuvuga ngo ndi muri abo ngabo nanjye dukore cyane bizacamo cyane nge ikintu cy'ambere nkushimira nuko wife sufati ya mbere utitaye ku audience yawe cyangwa se kuri income izava muri iyo audience yawe cyangwa se public uhita uvuga yuko ugiye gukora filme cyane yitwa Miyamuru filme ndetse uranayikora izamuka neza kabisa ndetse kugira ngo unabereke kutakeneye income izavaho filme ifite script nziza cyane yari ifite amashusho meza yari ifite abakteri n'abaktrice beza na location nziza ubona ko zikwanye n'ubushobozi byabaga ari byiza kubera ko tunayitangira twanishuyemo amafaranga menshi byabaga kuva kuri makeup kuva mu kubaho neza kuva ku myambarire byose urumva umuntu arutumenyere muri ibi ngibi byo guhambara imyenda isanzwe akabona twahinde turagaragara mu yindi look nyine akabona ko ari script byose bipanze uko biri nubwo nta biburi ibibazo runaka ariko yarabibonaga akabona ko hari improvement yabayeho rwose cyane ariko uyu munsi ikintu nyuma yaho nibuka ko kuri channel yawe yashima Patino hahise hazaho indi nibari agaseri kandi uzo nibari nyira wati na wapi twakoze project yitwaga Satanu twakoze project kwa Satanu nayo ukoraho utuntu tutarenze nibura dutanu cyangwa dutandatu nakozeho utuntu duke cyane cyokore na dutatu ahubwo niba atari tune utwo tuntu nyine kwa kuntu uri gutangira projet yari projet nziza ariko nanone ihenze mu kuntu sometimes ari gukora na projet ikicwa n'abakinnyi yego nago ndanje ko bavuga hanga kubera ko nabo barabiza ariko projet ise yangirika kubera abakinnyi kandi nono kubera ko umukinnyi nyine wamuzanye ari umuntu mukuru wiyizi ndavuga ni hari ukuntu ushaka nk'umwanditsi ushaka kuguraguza ibintu ukabona ntabwo biri buvemo yego kubera ko projet ishingiye kuri uyu muntu kandi ukabona yakunanije biba byiza iyo byihoreye ndavuga nti nta kundi umuntu aragukoshonye kandi ubwo buzima tubucamo ugapangana nyagasana agapanga n'abantu bagapanga yari projet nziza nashaka kuzakora kandi none ari ikintu kikiri big dukoshonwa n'abakinnyi kandi yabagarira umuntu bije nini cyane kabisa kuko ndahamya ko nubwo nakoze memory iyo Satani arimo bije nini bishoboka kubyumve ndavuze nti bije di no kumbana nini kandi nta bushobozi mfite kandi nta n'abaterankunga hakabamo no kunanizanya kw'abakinnyi reka mbenyeretse turiye twari udu projet turi kwikorera twe twaradushutinzeho mbere
turavuga ngo reka tuba tuturetse tuzaturekura biza kurangira nyine tuvuga reka tudukore byura basi muri stock tuba tuvuga ngo nacyo dufitemo tubona umwanya none gushaka ikindi kintu cyo gukora ni muri urwo rwego urebye nuko nguko ibintu bihagaze ko dufite project nshya turi gukora ariko tutaratangiye gushutinga vubanga bari buze kuyibona uyu munsi rero inkuru isa nka iteye ishozi ni inkuru yasohotse ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri wibasira bamwe mu banyamakuru bita ko bakomeye cyane ndetse abanyamakuru wagiye usaba ubufasha cyangwa se abanyamakuru babo bagiye bagusaba ubufasha bikarangira batagukoreye ibyo ukeneye nk'umuntu nawe ukeneye audience cyangwa se ukeneye kugira ngo ugire iyo nahita ngo iyo capacity nda y'abantu bagukurikira ndetse ukomeza kuvuga yuko abo banyamakuru nabo bagiye baguhemukira cyane ku rwego nawe ubwawe uyu munsi wita yuko nta kintu bigeze bakugezaho hari mugenzi we twaganira arambwira ati ushaka gusanga ati uyu mugabo afite depression y'ibintu bashaka kuba baramukora akabivuza uyu munsi atari ko ni ibintu bitaba uyu munsi ukuri koko ubwo hari ntago umuntu abavuza ibintu bibaye akakanya abari ibintu bimaze igihe abari ibintu bimaze igihe nyine ariko buriya uzajya utinya umuntu ujya kuvuga umuntu ajya kuvuga ikintu cyaramurenze nyine yavuga ati ngiye ndumva none ibintu bimaze kundenga reka mvuge so ibyo bintu byabaye igihe kinini ndavuga nti ntacyo ariko uko biri kose wenda igihe kizagera mbivuge nti nibi byagenze gutya na gutya ariko mu by'ukuri ntago kwari kuvuga ngo ni ukubasabya cyangwa gushaka kubangisha abantu yari reality yatubayeho yari ikintu twashakaga ko badufasha hari n'abatubwira ngo kuko umuntu ataragufashije ntibivuze ngo urahita umuvuga ariko nta ni cyane umvaga twaba twakose ko twavuze umuntu umva hari ikintu yari kudufasha nubwo atadufashije kandi hari abandi bantu yafashije hari ukuntu reality y'abantu uba ubona ko wenda iterambere ry'umuntu ribuze kuba ikibazo kuri wowe kandi mu by'ukuri uwo muntu utanaba na kimwe cya 500 kuri we mu by'ukuri umuntu wakabaye gushyigikiye akaba ari umuntu ubona utabyitayeho njyewe ndabireba nyine ku giti cyanjye nkabona ko wenda simbizi impamvu z'umuntu sindi no mu mutima w'umuntu ngo ujye kuvuga ngo ibiki ariko ibyo bintu ni ibintu bibaho kandi njye navugiraga benshi njye naraguca mu ijambo wihangane nayise ndeba abantu bose wavuze abo bantu bavuze barimo Murungi Sabe ugarukamo umuntu bita Irene Murindahabi ari nawe muntu nita kare inshuti yawe cyane mwajyaga munakora n'ibiganiro byinshi ugeranyije n'abandi ego ariko nkibaza ngo niba koko yari umuntu uharanira iterambere ryawe niba koko umwakana serivisi yo kugira ngo agupinire cyangwa se agushyire kuri community akagushyira mu yandi maboko y'umuntu runaka kandi ahayimba kandi yahaye akazi ibyo kuri wowe byasiguye iki sina njyewe rero ndi umuntu udakunda kwanariza cyane kubera ko buriya analize nyinshi nanone ari ukuntu zica ibintu uzi kuri kwigira umunyabwenge njyewe wenda sinavuga ngo ni ukubera iki wenda ku giti kinini wavuga impamvu wenda zabiteye ariko mu by'ukuri nanubwo njye nshaka kugira ngo ibi bintu tubikuririze kuko nta n'umumaro wabyo sibyo icyo nari ntagitinze ni kugira ngo mwana abantu tubane neza bro tubane neza dufashanye kugira ngo ibintu bigende neza ariko bidakuraho ko nyine bitagenda uba ugomba kubivuga tuvuge ibitagenda nyine ko bitagenda ibigenda bigenda ubwo se waba urimo kwisenyera audience yanuza ya itangazamakuru muri rusange kandi ni ari ryo ukeneye kumva kuri kuvuga nabi wenda uwo sabe narebye muri commentaires zawe nyinshi zivuga sabe benshi baragaruka bavuga ati sabe rwose sabe ni umugome ntago kandi yakwitira ko niba waramwanikira inshuro enye umukeneye wo serivisi runaka naravuze nti message ndazifite no kuba buriya nujya no kwima umuntu ikintu ujye ubanza unabimubwira bro umuntu azara kugukomangira iwawe akakubwira ngo nari ngukeneye ukamubwira ngo simari kandi uhari jya umubwira wenda ko uhari ahubwo uri mu bindi bintu natanabyumva wowe uhaguruka ugende umwereke ko nyine uri bizi mu bindi bintu ikintu cyica abantu ni ugushaka reka nkwereke genda abona uzasaba uwo wimye amaherezo nsaba nde ese ubwo niba urimo kwanagaza asaba uvuga ati ngenda nagusabye ikiganiro cy'inyima ejo ubwo niwazagaruka ukongera ukamusaba kandi yarakwimye reka nkubwire ibi bintu mbivuge nakubwira ngo iki kintu ntago naje kugumura abantu sinaje no kwangiza abantu kwangisha abantu umuntu
mbaye nanasaba ikiganiro ntagare we nagisaba kandi yanakikwimye nubundi ubundi yarakinyemye Irene none wowe mwajyaga mukurana ibiganiro mbaye nanagisaba najya kugisaba ubona gisabaga nubundi nabe wamaze kumudaramika na kumudarapa ni ibiki ko nabandi bose bakudarapa bro kuna uba bayara kudarabye ikintu cyo kihari we yanakubwira ati wenda waramvuze ibi nibi nibi ariko namwe nti ibintu navuze narakobeshye gatumbwira ati nyuma yuko mvuze sinshaka kuzongera gukorana nawe iryo shazo urabizi ribaho bari abahungu bagira ni shazo none singe cyo navuze sishaza niba unduse noneho erekana ko nashaza ririmo kandi cyo kintu cyerekana umuntu nyine urezona nduta noneho uvuga ngo urangira ko burirene yagusaba imbabazi reka nkwereke njewe nanubwo bura bibaze ko Irene ari nawe umuntu w'ubwo mba numva ngena nakwiyungana nawe kubera ko we ako kantu kanabayeho nakantu kayita gakemuka ko usha abandi utaramwegera ngo bimubwire mbere yuko ukora nk'ikiganiro bikangaye namuhamagaye kwakoze ikiganiro ndamuhamagaye n'ase umuntu ukubwira ngo hamagara uyu nguyu n'iki butamubwiye ahubwo we kuko canariye biroroshye kuba wenda yakubwira ngo reka mbikore tukanabiganiraho we bikarangira kandi tugakomeza tugakora ashaka ko ari kugutura nawe ibyo yahuye nabyo mbere yuko agera hariye na winturi ibibazo byawe kuko ntago bindeba kimwe nkuza kurikana ngo bwa ngo ibyo bibazo byawe ntago dukeneye kubimenya niba udakeneye kubimenya saje kureba iki reba ibigufitiye umumaro uve muri ibi ngibi mbaye niyungana kwiyumangana Irene kakanya kubera ko niwe muntu navuga ngo n'ikibazo cyanjye ubundi ni nacyo kitanaremereye kuko byibura we uranamwiyambaza akazi uwo turazana kubikemura vuba hawe sabewe n'agakenewe tayari manibwe wayisucukura avuga ati manibwe ndamushimira cyane n'uyu munsi abatangaza ibitangazamakuru mu Rwanda ni byinshi navugaga bisanzwe byo ni byinshi ariko ibitangazamakuru bya YouTube umunyamakuru nabonye umwana mwiza n'ababashije kujyayo ni manibu undi wa kabiri kuri njyewe ni uburyo mbibonamo si kumwe bwe mubibonamo mufite ukuntu namwe mubona abandi banyu kimwe nk'uko nabagiye bandika ngo sabe ku kibundo ubutona ngo sabe yuzuye muri commentaire zawe ngiye nabibonye kicyoza nagari njye wakabaye ukigira yakabaye risabe ukigira kuko yakabaye nambwira ngo none se ko twagiranye ikibazo kuki uzaze tubiganire Ese ndi kutanakoreyeyo tugakora ikiga nta na rimwe tugakora ikiganiro none icyo kiganiro tuzanakorana binambutse binabayeho namubaza nti ngiye nazize iki kubera iki tutakoranye ikiganiro ndagafuka imvugo rimwe reka nakomeda ajya akora nese nubizi nyakusa yagiye eh registi nako kiramana yagiye kandi akeka kiramana shoko yarajyanye yo nsabe abo se n'abanyamategeko simbizi ubwo rwo wowe ubanza ufite icyasha nuko washobora kubona wenda ntari umunyarwenya cyangwa akaba abona wenda ndiwe nk'umukarani simbizi cyangwa simbizi ibyo abona we ikigendero ni ukumenya ngo nyine nti habaye iki kandi ikindi nushobora no kuba utaranagiyeyo uburenganzira bwawe nibwe nako ku kibazo utanansobanurira impamvu nyine utanampaye ikiganiro kuko niba umuntu agusibije arakubwira ngo impamvu tudashaka ko wimuka nuko udafite ubushobozi bwo kujya muri iki akaguhereza kiriteriya ukanambwira kambwira ati impamvu njye nashaka kugukoresha ni uko nanabishaka gusa kandi buriya wowe niyo mpamvu nakubwira ngo uzaharanira ikintu wumva koko ukwiriye kugeza mu gihe ubona yuko nyine imbaraga zawe zishize kubera ko nashakaga iryo tangazamakuru kugira ngo ridufashe gupushinga kuki se aka kanya ririmo riraza ubwo noneho murimo maratoboze ngo ukore iki twagiranye ikibazo nawe nta nubwo twe dufitanye ikibazo nawe kuko wowe ntabwo ugeze yerekana ko dufitanye ikibazo nawe nitwe twerekanye ko dufite ikibazo kuri we ntabwo ari ufite ikibazo kuri twebwe kuko niyo watadusubiza n'ubundi yakomeza agakora akazi ke nta nubwo dushaka kugasubira inyuma nta nubwo dushaka kumwangisha abantu twe turi kumushaka kumwereka yuko afite ubushobozi bwo kugira abantu afasha kandi ntago nibaza niba utari kuba wamfasha njyewe ufite ahantu ageze wafasha umwana wepfingi uri gushaka kuza muri ibi bintu anacyo kintu nimbo ndavuga nti wenda ushobora kuba ufite kiriteri z'abantu wakira nanjye bakaba barazimbwiye nkareba nti nanjye ibi ndabyujuje ibi hari icyo nabikoraho
wende bibiranze eh ucara nkavuga nti binabikora mm nuko gahunda zimeze sinshaka no kubitindamo ibyo ngibyo cyo tugamije no kugira ngo nubwo cana rakarima kawe ariko natwe kuvuga uko tubishaka natwe byaba karima kacu ni uburenganzira bwawe uburenganzira bwanjye ikibazo cy'amatsiko anategeko riha n'umuntu wavuze ibintu kunabona ibintu ikibazo cy'amatsiko kibino kuza kwangisha umuntu abantu ntabwo twe turi kwangisha umuntu abantu ntawe twigeze tuvuga ngo ntuzongere gukora ibintu ntuzongere kureba ntuzongere wowe uburyo umume uburyo uzuwo muntu uburyo bwawe nayo mfite ukuntu muzi ikibazo cy'amatsiko aka kanya byo byose hari projet ufite ugiye gukora urabona bino bintu wakoze bitagiye kugiraho side effect itari nziza kuri bano bantu bavuze ejo ugasanga sometimes wenda barana kubaza kuko urabizi ko kera hajye wajya kuvuga umunyamakuru nabi cyangwa se ukavuga abari ugahita wakora inama ejo ugasanga barakumanuye mwe bajya bamanura abantu kuri Twitter muri space ugahita wagushyira hasi mwe tuyu muntu reka tushakishe uburyo bwose burushoboka tumute tumutaya wuzo yisanga ari ubwo nayo nibigiye kumera gutyo bakagutaya bagata bashaka uburyo bakubana ngavuga ati uyu muntu uzongiye kumukoza cyangwa se ibyo akora n'ubundi biheriyo n'ese ubundi babigira mu ruheru hari cyo twashakaga ari kugira ngo babifashe ubundi babigira mu ruheru hari kagusha gusanga bavuza abantu batavugwa cyangwa se badagomba gukorwa n'utumana se mbwira muri sinema ikintu byagufasha ikintu cyo dukeneye n'ubwo buryo bwo kuba bagufasha kandi niyo ngewe bavuga ngo by victime yabo bandi uruka ko ngicana vuse ngo ngamije no kugira ngo ibintu bihinduke kose handukanye no muhanze muzi wisabantu ngo na makiniki ntabwo nyegeze nita abantu ko ruko bate ntabwo natukana ngewe navuze ko kuri ibintu bidakwiye hako hari abantu ngo batajya bakorwa ngo batabumva abo ni bande abo ni bistati sabo ngo abo ni za Sofia ziri ku muhanda batajya bakorwaho ninde sudakorwa utagomba kuvuga na imwe ninde iwo ninde wo kutavugwa nabi kugira ngo ikintu cyake kimenye kuvugwa nabi nibyo kuvugwa nabi nibyo kuvuga nabi iyo muvuze ngo iyo muvuze ngo ibintu bitari byiza ngo byabirangiye ngo ubuzima bwe baburangiye ntabwo ubuzima bw'umuntu bushingiye kuri uwo muntu aka kanya nturi gukora itangazamakuru utari koze wapfa oya ese aka kanya ko nabavuzeho ndi gukina filime nazikoze nahita mvuga ngo ubuzima burahagaze nsura bizine za kubuzima bwanje bushingiye kuri ibi ngibi ese uri gukurikira na kino kiganiro utari byo kino kiganiro wapfa wareba n'ikindi wareba n'ibindi ariko nibikora ko nukana ubugo kazi nyine ukagendana byo kuvuga ngo baravuze ngo bakoze inama bagira gute ikiri mu mutima w'umuntu cyo kiri mu mutima w'umuntu kuba ngaragaje ukuri ntago nsebeje abantu gusebya umuntu n'igihe wavuze umuntu mu buryo butari ubwanyabwo untandukanye n'umuntu waje akavuga ngo Jason ni wowe ikigoryi waba uhituye aho ngaho nge naba ngututse nkuvuze nabi ntandukanye n'umuntu uvuze ngo Jason ibintu ukora ntago bikwiriye ibyo bintu birimo amanyanga cyakora ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye ubwo kuvuga ngo bagukoresha ibi ngibi n'ibi ngibi ijuru byose ari Imana mwana kandi byawe naho bijya n'uzavuga ibyo avuga ibyo ashaka kandi showbiz muzabanze mwumve ko showbiz ari nka stade iteretse ahantu hamwe itajya ibuja jya witeze yuko bakuvuga nta kamana kabaho kuko bavuze ngo bavuze ngo nta ukuvuga ngo nawe ugira gute uzaramba se atabakinnye ba patiro ntabwo tusonye kubohereza interview ati sati sebuja rwose yaraduhemukiye urakoze cyane niyo mpamvu nakubwiye ni YouTube yo yarabikemuye nyine niyo mpamvu wabigize uturima twabo tuzajya tuziyo ati so yatubwira nabi twe tukazaguheza interview uri umukozi we bazakora ibyo bashaka awe tuzahana mana nanone tuzabremenga uburenganzira bwabo tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ni iki wabwira abantu nkawe cyangwa se abandi ba content creator nkawe bifuza kuba baza muri kano kazi unababona no kubabwira inama wenda y'icyo bakora kugira ngo bumve ko baje nkabo bamenye yuko ishyamba atari ryero ikindi cya kabiri bamenye yuko uko byajyana kose hari abantu benshi cyane batishimiye nyine yuko wenda hari ibintu runaka ugiye kugeraho cyangwa wagezeho icya gatatu n'ujya ubona nyine hari umuntu ukeneye support ukabona nayo yaguhaye
ntibizaguca intege bizaguca intege ariko nibizanavuge ngo utaziteranya yego je werekana ikibyimbye kimeneke ariko no sindi kwigira mandera ariko ndabizi ko bishobora no kubaho ukumva ibyo bintu byo gushaka guheza urwanda rugize mu iterambere ridasaba ngo uyu muntu nakurekururagwa ukumva iga kubana neza n'abantu kore ko ntagomenya aho bwira ugeze bro ukeneye support nawe nyine yo support niba hari ubufasha runaka utampereza ukazankenera kiba ari ikibazo uzirinde gusaba uwo wimye yego urikumva nimpamvu nakubwiye ngo mbaye niyungana kwiyungana Irene nakwiyungana y'iminyaro sabe turingwa se bundi twahuzwaga n'iki ntacyaduhuzaga uriya we yarampaye nubwo hari ibyaburaga ibyo ni ibintu twaganiraho kuko twanavuganye we ufite contact zabo bombi ariko urantazo sinzi niba agira na telefone nibyo pa turakoze ibyo birahagije turagushimiye cyane urakoze cyane